Umunsi umwe imbwa yarakugendeye ijya gushaka ubuhake ku ngwe. Ingwe irayibwira iti k'imbwa mukunda amagufa naho twe tukayazira naguhakana. Imbwa irayisubiza iti impamvu duhekenya amagufa ni uko tutabona inyama. Mbonye inyama amagufa se kandi nabanyashakaho iki? Ingwe iti genda ujye wirinda amagufa, inyama nzajya nziguhahira. Nuko iremera birabana. Bukeye ingwe ibwira imbwa iti umuja n'icyo akora, abana banjye ngabo ujye ubanderera, nimpinguka ubanzanire bongo, ninjya guhiga usigare ubarinze, unabakinisha boye kugira irungu. Kandi nongere nkwibutse, uramenye ntuzagire igufa uhekenya ritazanyicira abana. Imbwa iti nzagenza neza. Imbwa ikarya inyama, amagufa ikayata ku gasozi. Hahita iminsi bigenze ityo, hanyuma ingwe ikajya itaha ubusa, inyama zirabura. Imbwa irasonza. Umunsi umwe ingwe ijya guhiga kure. Imbwa inzara yirembeje ijya aho yajugunya amagufa, yegura igufa rimwe irahekenya. Koco koco koco. Igihe igiye kurimara, akabaru karataruka ngo du, kikubita mu jisho ry'ikibwana cy'ingwe. Imbwa nayo izirikurikiye. Isanga icyana cy'ingwe ijisho ryaturumbutsemo kirasambagurika. Niyarushya ibaza, igica umutwe irawuzika, agahimbira kanovora yiyicariraho. Ingwe ihingutse ihamagara abana ngo bonke. Imbwa izana icyana cya mbere, kirangije izana icya kabiri, hanyuma isubizayo icya mbere. Ku mubare bishyika. Bukeye ingwe ijya guhiga. Imbwa ibonye amagufa yagirana ku zuba, iribwira iti ikica abana b'ingwe ni uko nyahekenyera hafi, ndenze imisozi ibiri nayahekenya ntibigire icyo bitwara. Ibatura igufa, igenda yiruka irenga imisozi ibiri. Ibona umwobo w'inyaga, iwinjizamo ikinwa, irahekenya irahekenya. Igiye kurangiza yumva akabango karatarutse, kayitsibura ku murizo, gahorera gasanga icyana cy'ingwe. Imbwa ivumbuka mu mwobo itumva itabona, kibunomo amaguru kibunomo amaguru. Ngo igere ku ndiri, isanga icyana cy'ingwe kirasamba, ijisho ryanobotsemo. Iti bite se kandi kari iki cyari gisigaye, ingwe ndayibwira iki? Imbwa iragihuhura irakirya, itabura n'uduhanga yari yaratabye twose. Ako kanya ingwe ihashinga amajanja, ibaza umupfumu iti ntiwamenyeraho imbwa nari nkurikiye yerekeye ko yamariye abana? Umupfumu ati simbizi. Ingwe iti ubanza nakiyibonye, ndagurira menye uko nzayica. Umupfumu yegura imbehe ye, inzuzi arazikabukira ati urayisha n'ibihagaze, urabe wumva umutima muke wo mu rutiba. Ingwe iti nzayitsinda he? Umupfumu akabaza uko bazarangiza urubanza vuba. Ati uzayitsinda mu mahezi y'inka babaze. Aho urabe wumva umutima muke wo mu rutiba. Ingwe iti ariko umutima muke wo mu rutiba uri kuvuga ninde? Umupfumu ati nizi nzuzi ndi kubwira. Ingwe irikubura iragenda, ijya mu bihuru hafi y'urwo rugo. Bukeye babaga inka bayitsinda mu rutoki. Imbwa yumvise akuka k'amayezi biyanga mu nda,